So, everybody is out. No chamo south to ye. Kwanza cya mbere Rayon Sports ni ikipe ikunzwe cyane ifite abafana benshi n'abantu barumva abafana batera imbaraga bakinye mu kibuga iyo niyo preforo ya mbere bafite rero burya yuzi ko ari yishimo kugera mu rugo n'amazi giye nakinira mu rugo ko no mu kipe y'igihugu nago duheruka gukina ama match ariko yo nayo nkumbuye kuri abafana bo mu rugo igiye kinini nahakinira muje gukina umukino wa mbere mu matsinda muri Confederation Cup ni ikipe yawe ya Gor Mahia mwagezemo ni ibintu mwafashe gute ni ibintu mwakire gute kugera mu matsinda niyo yari intego yacu tukimara kuva muri Nuza tukimara kuva muri Champions League urabona twese tujya muri Confederation Cup intego yacu yo kwari kujya mu matsinda tukimara kuvamo nicyo niyo ntego twese tugira urabona burya yuri muri competition nk'izi ngizi utangira etape par etape ukihinego uvuga ati ngiye kugera mu matsinda ningera mu matsinda ndashaka kugera muri kimwe cy'akane urumva ni ibintu kwanga uko ugenda ugera mu kindi cyiciro gusa twishimiye kuba twarese tugera mu matsinda so ngira ngo ntagari byinshi twakubaza ariko ni ku mukino w'ikipe ya Rayon Sports ni ikipe uzi cyane bagenzi bababwiye ko Rayon Sports ikipe imeze gute uyizihe iki muri kino gihe nge icyo nzi kwanza cya mbere Rayon Sports ni ikipe ikunzwe cyane ifite abafana benshi n'abantu barumva abafana batera imbaraga bakinye mu kibuga iyo niyo preforo ya mbere bafite rero burya yuzi ko ariyo preforo ya mbere bafite
ndakeka umugira uburyo namwe mu byitwaramo uko wenda su bwa mbere byabibaye ko no muri Tunisia dukiana Esperance hari hari abafana benshi badutera n'amacupa n'iki intimidation yose n'amacupa n'iki urumva nayo ni experience twahakuye ndumva twe abakinyi bitewe na bo bamenye no ukina imbere y'abafana benshi muri Kenya ko Gor Mahia bizigira na abafana benshi ndumva ntagiyunga twe byadutera ufite icyizere ko kuri iki kimwe n'umuratsinda Yo winjiye mu marushanwa buri wese abashaka gutsinda kandi afite icyizere cy'insinzi ndumva ku ruhande rwanjye mfite icyizere cy'insinzi nk'uko umuntu wese uba winjiye mu marushanwa abagifite ejo twizere ko uzatsinda igitego oh ntago ndi imana ngo mwemeze ko nzatsinda igitego gusa mu byifuzo byanjye nk'umwataka niko kazi kanjye umutoza yavuze ko hamwe ha Orion Sport yoroshye ari mu bwugarizi bwayo umutoza Dinan Kerr wanyu nawe niko bibona burya koroha kwa hantu ntago bivugwa ku munwa ni nkuko ushobora kugenda muri defense y'abantu ukava mudatsinze igitego bibaho kandi ari abana bagitangira kuzamuka ibyo byo bivuga ngo defense yabiyoroshye nge nago nemeranya nawe gira icyo ubwira abanyarwanda by'umwihariko abakunzi b'ikipe ya Lyon Sport gira ubutumwa nge ikintu nahereza abanyarwanda muri rusange nuko n'abakunzi ba Lyon Sport nibaze bazare umupira uryoshye ushimishije ku mpande zombi ndakeka abantu bazava muri stade bishimye